Yes, nk'uko mureba rero ni Imirabyo Comedy Channel. Yes, turakwibutsa rero gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza akenshi ukomeza kureba ibyagiye bivumburwa. Yes, muri aka kanya rero muri kumwe na Sagamba Gildas. Yes, tugiye kureba rero kuki iri kara ririmo ryaka, byatiwe n'iki? Ese kuki dukenera guhuha mu ziko? Tuma umwana ngo genda ngo huha mu ziko kugira ngo umuriro wake. Kuki duhamo se ukaka? Ese kuki iyo twegereye ikintu handi oxygen iri kuza, kuki dushyuha? Ibyo tugiye kureba. Yes, mbere na mbere rero ubundi ikara rikozwe na carbon. Umwuka wa carbon, iyo hajeho umwuka wa oxygen, uyu nguyu, cya kintu ya carbon ibasha gutanga umuriro. Bivuga ngo carbon ubwayo ntiyahinduka umuriro hatabonetse oxygen. Niyo mpamvu ufashe ikibiriti ugacana nta oxygen iri hafi aho, ntabwo umuriro uzawubona. Bivuga ngo carbon kugira ngo ihinduke igicanwa, kugira ngo ikara ryake cyangwa se tubone umuriro, hagomba kuba hari oxygen. Yes, icyo ni kimwe rero. Ya ikindi, iyo ducanye tuzabona icyo bita ivu. Ivu, yes, kuki tubona ivu? Igituma tubona ivu, carbon, umwuka wa carbon uriyavapora. Uko ugenda ucumba ujya munsi ni carbon ibizamuka, hagasigara ibimeze nk'imyanda. Ibi biba bisigaye rero byo ubwabyo ntabwo bibasha kwaka. Niyo mpamvu iyo ufashe ivu warangiza ukariterera, ukaba wariterera ku muriro kwaka, akenshi uzabikore, ntabwo umuriro uzakomeza kwaka. Icyo ni kimwe. Ikindi, ivu, iyo ufashe ikibiriti ukakirasa ukagikoza ku ivu, wa mwambi wawe urazima. Ivu ubwaryo ntabwo ryaka, ryatakaje ubuzima carbon igihe wicanaga irimo izamuka. Yes, ivu rero warifata nk'umukungugu. Icyo ni kimwe. Yes, iyo duhuhamo rero umuriro uraka. Hari carbon isohoka iyo duhushye, kuko dusohora carbon dioxide, ni carbon na oxygen dusohora. Iyo carbon iragenda igahura na ya carbon yo ku makara, tukongera ingano y'igicanwa. Ya oxygen nayo twayongeraho yahora na bwa bushyuhe, igahita itambutsa umuriro. Niyo mpamvu uzatsamo ugahuha ukabona umuriro uratse. Nta kindi rero, ni uko nguko biba byagiye.